Заболимся. Suje mizina rya Yesu muramburi biganda dusuhuzanye haleluya mani ba umudusha amazina yanjye nitwa Nyiranzimana Rasheli abandi umudamu mbyaye kabiri hanyuma rero muri umurimo w'Imana muri paruwase yari kurazo nka mwarimu w'umudugudu nongeye gushima Imana rero nshimira n'abayobozi badutumiye kugira ngo tuze tuganire amagambo y'Imana hari igihe bajyaga badutumira ariko ntibyemere bitewe n'impamvu z'ishuri nari ndi kwiga masters ariko ndashima Imana ko yamfashije nkaba ndi kurangiza ibyo byatumaga kubera impamvu z'ishuri ndetse n'izindi nshingano ntabasha kuboneka neza mu buryo bw'ivugabutumwa ubwo rero dushimiye Imana rero yuko twongeye kugera hano mu gatenga tuganira ijambo ry'Imana kubigendanye no gusoma ijambo ry'Imana hari yaciyemo iminsi ariko Imana ishimwe haleluya haleluya Mani ba umugisha mu bintu nkunda nkunda gusenga ubuzima nabaye mu buzima bwo gusenga
gusenga ni mbuzima gusenga ni imibereho abanyamasengesho muvuge ngo amena nkunda gusenga gusenga mu buzima gusenga ni imibereho tutarinjira mu ijambo ry'Imana tugiye kuririmba gatuya indirimbo y'ijana n'umunani turafatanya n'umuririmbyi wayiririmbye turayiririmba twicaye ivangwa nge ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa leka tuyifatanye tuyiririmbe ijana n'umunani ivangwa nge ndi umukristo nzahora ndiwe ayiririmba mu bigiye bitari bimworoheye agira guhamya aravangwa nge ndi umukristo kandi nzahora ndiwe Imana ikeneye ko duhamya Imana ikeneye abakobwa bahamya uyu mukobwa bamutumaho mu gihugu bamenya yuko umwami aravuga ati ndashaka undi mugore barandije barareba barashakisha baza kubona umukobwa wubaha Imana ariko umukristo barandije baramuhamagara baramubwira ati turashaka yuko ujya kuba umugore w'umwami umukobwa arababwira ati ngiye sinshobora kubishoreke nge ndi umukristo kandi nzahora ndiwe torero munyikiriza muvuge ngo amina arababwira ngo kuba ndi umukristo ngeze kugupfa barandije baramubwira ati kirazira yuko umuntu asuzugura umwami kandi binongeye ukabura umukobwa barandije baramubwira ati wakwemeye ukagenda imiryango iraterana baramubwira ati twari tugize amahirwe twari tugiye kujya mu gisekuruza cyacyane wakwemeye ukagenda ukaba umugore w'umwami harababwira ngo ngende umukristo kandi nzahora ndiwe Aiwe imiryango iraterana inama ziba nyinshi barangije bafata umwanzuro wo kumwica umwami aravuga ati kugira ngo abantu bose batazajya basuzugura uwo mukobwa agomba gupfa umukobwa aravuga ati ndumva ntabwoba iyo turi muri Kristo Yesu ubwoba burashira niyo duhuye ni halastide halastaye uvuge cyane ngo amina arababwira ati yewe ntabwoba bafite harangije ngo bagiye kumwica abasirikare baje ngo baramubwira ati wagerageje byibuze ukabyemera kuruzi tugiye kukwica ku itegeko ryatanzwe yuko ugomba gupfa wagerageza ukihindura abwaterega mbeze ngende umukristo mu bintu byose ngeze kugupfa ntabwoba bafite arangije ngo baramubwira ati rero tugiye kukwica ngo bazamura ibyuma ngo bamukikije bose bamukoze uruziga ariko ngo yari yamaze kugera mu gihugu cyo mu ijuru mu buryo bw'umwuka yatangiye kuga lasti yatangiye kuganira n'ibizima niyo mpamvu iyo ufite imbaraga z'umwuka wera zigutisha utakwicisha zituma ubasha gutinyuka abanyamwuka mwamukije mukavuga ngo amina yo ngo bamuhagaze hejuru n'ibyuma ngo bagiye kumwica harangije ngo bagiye kumanura icyuma ngo arababwira ati ariko nimuye muretse gatoya bagira ngo haragiye kwisubiraho harababwira ati nimureke mbanze ndirimbe yumva iyi ndirimbo iraje aterura igitero cya mbere haravangwa ngo ndi umukristo kandi nzahora niwe aravuga ngo mu bintu byose ngeze kugupfa aravangwa maze ninumirwa ngiye gupfa oh ngo nzagira ibyishimo bitavugwa ngo nzabona ihirwe ngeze mu ijuru arababwira ati mbabwire muri kunkangisha kujya kuba umugore w'umwami mukankangisha ibyo kurya n'ibyo kunywa haravuga ngo iwaciyo ngo ntanze aribayo ngo ntanze aribayo ngo nta n'imiruho ngo abaho bose baguwe neza tuba Imana yacu icyubahiro ngo akimara kuyiririmba ngo bamumanuriramo icyuma baba baramwishe ariko tuzabona abacu bapfanye ibyiringiro mu Imana yacu icyubahiro tuzabona abacu bapfanye ibyiringiro ndavuga ngo ningera mu ijuru nzabwira Yesu mubwire ni Yesu nyereka wa mukobwa waririmbye indirimbo y'ijana n'umunani namunyereka nzamuhobera mubwire ngo wabaye icyitegererezo haleluya buri muntu wese agira amatsiko yuwo nagera mu ijuru azabaza hari uvuga ati yewe nzabaza banyereke Mose undi avuga ati banyereke Eliya undi avuga ati nibanyereke nibanyereke Paulo ariko tuzabona abacu bapfanye ibyiringiro mwateye haleluya oh Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha tuzabona abacu dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu byakozwe n'intumwa ibice 12
kumurongo wa wagatanda tu. Ibyakozwe n'intumwa ibice 12. Kumurongo wa wagatandatu. Kanongere subiremo. Byakozwe n'intumwa ibice 12 kumurongo wa gatandatu turageza ku 9. Haravuga ngo mwese mwageze. Haramagamba vango Herode arayari mu musohore. Iryo joro Petero yarasinziriye hagati y'abasirikare babiri. Aboyeshejwe iminyururu ibiri. Abarinzi nabo bari ku rugi barindaga inzu y'imbohe. Nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho umucyo waka mu nzu. Marayika komanga Petero mu mbavu aramukangura ati: "Byuka n'ingoga." Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati: "Kenyera ukwete inkweto zawe." Abigenza atyo. Arongera amubwira ati: "Wifubika umwitero wawe unkurikire." Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari by'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Amen. Haleluya. Abantu tukiri kumwe, haleluya. Dusomye aya magambo meza dusanze mu gitabo k'ibyakozwe n'intumwa. Ntabwo turajya mu bintu byinshi, ariko aha tumaze gusoma mu byakozwe n'intumwa. Iyo turebye iki gitabo k'ibyakozwe n'intumwa, bamwe baravanga ni ibyakozwe n'umwuka wera, bakagerageza kureba andi mazina ba bacyita, cyangwa se bakavanga ni ibyakozwe cyangwa se ibyakozwe n'intumwa, bese bagenda babivuga ukuntu kwishi. Ariko ntabwo shaka ko tuza kubijyamo cyane, ariko turavugaho gatoya. Iki gitabo k'ibyakozwe n'intumwa, iyo umuntu agerageje gukora ubushakashatsi abona yuko cyanditswe n'umugabo bita Luka. Luka uyu nguyu yari umuganga, kandi kuba yari umuganga yakoreshwaga n'umwuka w'Imana. Iyo turebye mu bantu bagiye bandika Bibiliya, hari ubushakashatsi bumwe bukorwa uko bwije n'uko bukeye, abahanga bagenda bakora ubushakashatsi bakavumbura. Ariko reka tuvuge abantu bagera muri 40. Abo bantu muri 40 bavuga baba baranditse Bibiliya. Iyo turebye tubonamo abantu bize, tubonamo n'abandi batize. Imana yigiye gukora ikoresha bize n'abatarize. Hanyuma tubona bagiye biga nk'abo twabona baruka. Ruka uyu nguyu yari docteur. Twabona ba Paul nabo bari barize. Twabona n'abandi batandukanye, ariko tukabonamo n'abandi batari barize. Iyo turebye tubona nk'umugabo bita Amos. Amos ikintu yakoraga, yakoraga umurimo w'ubuhinzi, yaba ari guhinga kumva birashe. Icyo gihe ngo bandikaga kumu, mbese bakandika ku bintu bitandukanye no ku mabuye. Hanyuma umwuka wera akamuza akamubwira atandika. Haleluya! Agashira hasi mbese akandika. Mwuka wera akamuza akamubwira. Noneho tubona ibyiciro bitandukanye. Tubona ba Petero baje mu isezerano rishya. Ubona ubwo bari barigeze biga. Ni nayo mpamvu Paulo yaje nyuma yandika inzandiko nyinshi zigera muri 16. Ariko Petero wabanye na Yesu. Petero uwo yari afite ikibazo n'uko atari yarigeze yiga. Paulo araza ahita yandika izo nzandiko. Abandi bagerageza kwandika, baruka barandika, bavuga ibitangaza Yesu yagiye akora, bavuga imirimo yagiye akora. Petero akajya bareba akabona Luka arimo arandika ati ageze ku mudugudu bita Nayini, azura akana kari kapfuye. Ayiwe akavuga ati reka nkubwire n'ikindi yakoze. Kubera ko atari yarize biramubabaza cyane. Abandi barandika, arangiza aragenda areba akana k'agahungu arambwira ati ariko mwana ntago nakugurira akantu warangiza ukanyandikira, nkakubwira ibintu nanjye ukanyandikira, byibuze nanjye amateka yanjye akazandika. Bose banuza bandike ba Matayo, Matayo nawe yandike, kuko njyewe usigara umwana amubwira ati ntacyo ngombwira ibintu mwandikira. Arandika
andika aramubwira akajya amubwira arangiza aramubwira ariko rero ushyiriramo ijambo rivuga ngo ariko nyamara rero natwe dufite ijambo ryahanuwe mwavuze cyane haleluya muzaba mugize neza nimurgi taho Halastigo Berefold. Haramubwira ati nanjye ako kantu kanshiriremo gusa. Eh, arabyandika mbese. Niyo mpamvu ubona ari udupapuro duceye. Hanyuma nabibabwiye harimo abantu batandukanye bari baragiye biga n'abandi batigeze biga. Noneho rero tugaruke. Uyu ruka wanditse ibyakozwe n'intumwa. Iyo urebye ibyakozwe n'intumwa bivuga amateka y'itorero. Bikavuga uburyo itorero ryavutse torero kugira ngo rivuke ryaciye mu bihe bikomeye cyane ubu mubona mwicaye aho mwegamye kuri izo ntebe mwicaye mukamurima muririmba hari abantu babitangiye ubuzima babimenera amaraso kugira ngo itorero rivuke bemera gupfa urupfu rubi kugira ngo mubashe kuyagwabwa uburenganzira bwo gusenga kera abitorero ntago basengeraga ahantu hagaragara basengeraga ahantu mu bwigobeko niyo bamenyaga yuko usenga babicaga urupfu rubi cyane bakabanogoramo amaso tubona uwo bitanero yatwitse umujyi w'i Roma arangije arabesha ngo naba Kristo bawutwitse twareba tukabona bagiye abapfa bazira ubutumwa bwiza nagira ngo ibi bintu mu biyagaciro harimo abantu bemeye gupfa bazira ubutumwa bwiza iyo turebye tubona bagiye bapfa hari uwo tubona bagiye batwa iyo usomye hari agatabo kavuga gusenga hari umugabo baramufashe bamwitaga Barutoroma baramubwira ngo nagushobora kureka gusenga ukava muri ibyo uvuga ngo uri umukristo arababwira ngo nje sishobora kureka gusenga kuko namenye imbaraga ziri mu gusenga barangije ngo bagiye kumwica ngo baramufata ngo baramubaga bamubaga yumva bamukuraho uruhu ngo baramubwira ngo nagushobora kureka gusenga arababwira ngo sishobora kureka gusenga nibana mwica ngo bamurangize ngo barangije ngo bamusiga nk'ari yabamukuye uru nk'uko babaga ihene ngo arangije ngo yamaze iminsi itatu ngo ari kuvirirana ku munsi wa gatatu barapfuye ariko tuzabona abacu bapfanye ibyiringiro mwavuze cyane ngo amen mwavuze cyane ngo amen Sefano nawe murabizi bamwicishije amabuye azira ubutumwa bwiza nde nangara cyane nitugera mu ijuru hazaba wigiye cyo kumenyana lastigere boriato hazaba igiye cyo kumenyana niturangiza tumenyane twibwirane ayi wewe ngo igiye Stefano bari bari kumutera amabuye ngo yarahagarikiwe n'umugabo bita Sauli ari we wabaye Paulo kayavuga ati nimukubita mumena ijisho ariko ngo Imana iza guha agakiza Sauli witwaga Sauli ahinduka Paulo Haleluya nitugera mu ijuru bazarebana haiwe ariko icyo giye tuzaba twuzu ubwiza bw'Imana hanyuma rero abakristo bagiye bapfa basira ubutumwa bwiza batemererwa gusenga iyo bamenyaga yuko usenga babicaga urupfu rubi bamwe bakabanogora amaso bumva abandi bakabaca ibihanga abandi bakabagirira nabi abandi ngo mu gihe cyo bita Herode Herode nawe yisha abakristo benshi cyane ngo yari afite jardin nziza cyane ngo yamenyaga yuko Marigarita akamenya ko Jose basenga yabaga yashyizeho maneko zimunekera yarangiza bakaza bakamubwira ati hari uwundi twafashe twamenya yuko ari gusenga twamenya yuko ari umukristo ngo barangiza ngo akababwira ati rero uyu munsi ndategese muzimye amatara yose yo muri jaride ngo barangiza abakristo bakabafata ngo bakababwira ngo ntago mushobora kureka gusenga mwarangiza mugakira bakababwira ngo ntago twebwe dushobora kureka gusenga ngo bakababwira ngo tutari abacanaho ngo tubasukewe sansa ntago mushobora kureka gusenga bakavuga ngo tuzi imbaraga ziri mu masengesho mwavuze ngo amen ngo bakabacanaho ngo bagashyabuma ngo ariko ntibareke gusenga mu gusenga harimo imbaraga zidasanzwe abanyamasengesho mwanyukije mukavuga ngo amen kugira ngo itore
riboneke hari Kristo wari mene ya maraso hari kwa inabantu bemeye gupfa bazira ubutumwa bwiza kugira ngo mwe mwicaye aho ngaho bakabwira ngo ntago dushobora kureka gusenga kuko twamenye imbaraga ziri mu gusenga abakristo bagapfa bumva abakristo bagashya bumva ngo bajyaga bagira igihe nkuko mujya muri stade mukajya kureba umupira bakaba bamenye yuko Damaseni na Claude na Maria basenga ngo mwamagahamagaza abaturage akaga ati mwese mujye muri stade ngo bamara kugera muri stade akavuga ati namenye yuko ari abantu nubwo runaka ubushize bamuteye amabuye nubwo runaka yapfuye gutya hari abantu n'ubu ngubu bakivuga bya bintu byo gusenga ngo yarangiza ngo bakabashita mbese ngo babaga bafashe intare ngo barangiza ngo bakabashyira mu kibuga ngo zanara zigatangira kubashwanyaguza ngo abaturage bakajya bogeza ngo ye ngo imukase ukuboko ngo ye ngo imukase akaboko ngo ngo bakogeza ngo ariko ngo abitorero haleluya uko bwije nuko bukeye umwami ma akabongere abakizwa haleluya uko bwije nuko bukeye abakizwa bakagenda biyongera muri babandi barimo bogeza ati iramufashe imukase akamoko akajya kumva agakiza kamugezeho kandi iyo kamufataga yahitaga ahabwa imbaraga zibasha no kumucisha mu rupfu abo turi kumwe muvuge ngo amen muzamure gutya cyane haleluya bica abakristo Herode uyu nguyu yisha abakristo nabibabwiye hamwe abamogoramo amaso abandi akabacana mbese abica urupfu rubi ariko ngo uko bwije nuko bukeye itora rikagomeza kugenda rikura ngo mbese Herode ngo aranezerwa cyane haravuga ati abakristo narabashoboye reka mbabwire ntabwo dupfa gupfa nk'uko abantu babitekereza aravuga ati abakristo nabashoboye anezeza umutima wiwe aravuga ati ngomba kubica nk'abamaraho abitorero ntago basengeraga ahantu hagaragara ngo basengeraga ngo kwa Mariya ari we nyina wa Mariko Yohana rewe wahimbwe mbese Mariko hari ahantu abitorero abitorero iyo mbivuga bahita babyumva bajyaga biherera bakavugana nayo Imana ikababwira iby'abantu batumva bakajya biherera bagasenga iyo babimenyaga rero bakabimenya bagendaga babaropora mu umwe umwe ngo igihe kigeze ngo Herode yica Yakobo aranezerwa umutima we yumva aranezerewe ngo amwicisha inkota yumva arishimye aravuga ati ngomba kubamaraho nkatsemba icyo bita abakristo ngo aranezerwa arangije ngo aravuga ati ngiye kwiyongeza ngo hari icyumba basengeragamo kwa Mariya ariwe nyina wa Mariko arangije ngo aza kumenya ko ari umugabo bita Petero ari aya magambo twasomye arangije ngo amenye ko Petero asenga arangije ngo amutumaho ngo baragenda baramufata bari begereje bari mu bihe by'iminsi mikuru aravuga ati nzamwica iminsi mikuru irangiye ngo arangije ngo aramufata ngo baramukingirana ariko nubwo byari bimeze gutyo abitorero bagomezaga gusenga nagira ngo mbabwire torero nimugomeze musenge itorero rya Kristo ryubatse ku rutare amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora aba turi kumwe mutere cyane haleluya nubwo arica mu miraba nubwo arica mu namara itoro rya Kristo ryubatse ku rutare rutanyeganyezwa ari rwo rutare Kristo ngo abitorero nubwo byari bimeze gutyo abitorero bagomeza gusenga gusenga n'ubuzima gusenga n'imibereho abitorero bagomeza gusenga mana ikagibaha imbaraga ayiwe ngo bafata Petero ngo bamushyira mu nzu y'imbohe baravuga ati tuzamwica abitorero reka yenda tuvuge bano aha ni mu cyumba kwa Mariya ariwe nyina wa Mariko barimo barasenga umwe avuga ati nanjye nibabimenya
bazanye cariko akavuga ati nacu umwuka w'Imana ari kuri je barasenga barimo bayihamagara nkunda abanyamasengesho lestai gloria belle folastai barimo basenga bari gusenga baragomeza barasenga Imana ikagibabwira ati mana banje ndi kumwe na wundi mpamvu iri torero ntabwo ari mu bagaturika nta nubwo ari mu ba Yehova nta nubwo ari mu basilamu ni toro rya Pentecoste torero ry'umwuka. Haleluya! Niyo mpamvu nabwo batugira iyo umwuka weraje turareka gakora kuko ni torero ry'umwuka. Harangije rero ngo bamushyira mu nzu y'imbohe ngo bamwe abasirikare bo kumurinda bagera muri 16. Ndashaka mu muntu wiyumva ko yaza tugakora n'umurimo w'Ima atambukaze hano umusore cyangwa umugabo atambukagire vuba vuba. Imani guhumugisha, Imani guhumugisha. Itamurura gusenga n'ubuzima gusenga n'ibyo birya by'umukristo iyo wageza ahantu akomeye hari ahantu abanyamwuka bajya bikata bagerayo Imana ikavugana nabo mwateye cyane. Haleluya! Oh, gusenga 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 musamura amaboko gusenga gusenga abaje gusenga mwanyikirije ngo amina gusenga muririmbye yagiye mu mwuka ilista binitala stigo la tra aravuga ngo ndetse n'umwana muto n'umwana muto umwana muto Yesu we umwana muto umwana muto Yesu we n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga lestai bene fodra. Iyo tubivuga abanyamasengesho barabyumva, iyo tubivuga abazi imbaraga zo gusenga munyikirize muvuge cyane. Haleluya! Oh, gusenga gusenga lestai gusenga ayiwewe gusenga n'ubuzima gusenga nagiye mbona iyi Imana we shobundi meruka kuyibona nabyariye se hashika bikomeye ariko ndanara itwizigera igira arenga hafi igiye cy'ukwezi ayi wewe Imana ikambwira ati mwana wanjye ndi kumwe nawe turagenda turasenga mwavuze cyane. Haleluya!
Oh, mbona Imana impaye umwana mu bihe bikomeye. Imbaraga zirimo gusenga. Gihe kimwe nari ntwite umwana wa mbere mfite inda igera hariya nkuriwe nyoboye amateraniro icyo gihe nakoranaga na pasiteri Peter Gracian hanyuma nyoboye amateraniro inda ngiye kumva nkumva sinzi ukuntu bimeze yari iya mbere ntari naramenya uko bigenda ari wewe nkagira ngo ni ibindi bindi nkwana nayo ndavuga ati toro mwaguruka dusenge ari we mana we barasenga kandi ndavuga ni sinzi ibintu biri kujya biza muri riteraniro ndi kubyumva sinzi ukuntu bimeze hari wewe ndavuga nti tugiye gusenga nayoboraga icyo gihe Nyagatovu ati wasenga uryamye ati wasenga wicaye turasenga turasenga tuzambese turazamuka twinjira mu yindi si y'umwuka abanyamasengesho harijya helesta idine folasta aba twamaze kugera nayo muvuge cyane ngo amine hari igihe tujya tugera mu isi y'umwuka tukumva iby'abantu batumva tukareba iby'abantu batareba tukagera aho abantu batagera helestina tuba turi kumwe n'izindi mbaraga zikomeye muvuga cyane ngo imbaraga mbaraga zitari iz'ibiryo imbaraga zitari zavuye kuri kawunga n'imbaraga z'umwuka wera haleluya ho hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga uwo bena iyo banyuze mu gikombe bita baka bagihindura ahantu hiki amasoko Petero we usiogope Mungu iko pamoja na weye Petero ngo ari mu nzu y'imbohe aboheshejwe iminyururu abitoro barasenga yenda ko ngako naringiye kuvuga turi mu masengesho ha twari turi mu masengesho y'icyumweru ayiwe mana we inda irampata nabimenye barasenga barasenga kirere kirakinguka binjira mu yindi si y'umwuka hayiwe mana njye n'umugabo arabizi nuko imana yaduhamagaye twese nabaye mwarimu nkiri umukobwa mbese ndi mutoya nanutse uraye abaye directeri wanjye Naneho ndikubwiriza iremera Imana irambwira ati mwana wanjye nzakubyibuye gutere hino Imana yarabikoze kandi Imana mwakomeye Imana mashi Imana kwikwiye gukomerwa mashi Mani duhamagara twese turi abatumishi twaga twitabye Imana Nabaye mwarimu ndi umwana w'umukobwa tukajya tujya mu biterana tukabwiriza bakadutumira tukahurira nuri ariko akavuga imana nanjye nkavuga imana Yesu we imana igikora ubukwe haleluya Yesu we warakoze mushumba w'akarere munshimire umubwire ngo warakoze adaga bavanga abakobwa bavuga butumwa ngo nta bagabo babona Imana yavuze bayavuze. Ane giguha umugisha. Mfite umugabo ufite amavuta y'Imana. Kandi nukuri arakijijwe. Bivugiye hano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ry'Imana. Shari Imana izaduha ijuru. Imana izaduha ijuru. Abantu bibaza gukuna bavuga butumwa babiri babana. Yababyumvise birabacanga nyine bagacanganyukirwa. Iby'Imana niko bikora. We yambwiye ati umva saa sita kandi ubuhageze. Yee nuko nyine twebwe mu gitondo. Bavuga ati sheri uziko ngiye kuyobora irya iteraniro. Ndati nanjye ngiye kuyobora inkweto. Tukirukanka tukajya ku murima w'Imana. Haleluya! Nyoboye amateraniro nari ndi gera hariya yewe ndirampata sinabimenya sinamenya ukuntu byagenze abanyamasengesho barasenga teraniro rirasenga ndavuga ati mpaguruke musenge tinzi ukuntu ibintu numva bimeze ati sinzi ibintu bari kujya bohereza ati mugabeza musenge torero barasenga abanyamasengesho bagera mu yindi si y'umwuka umwe abagiye mu mwuka yurira intebe aravuga ati nimwumbu kwivuze ati Imana iravuze ngo kugwa gukorera Imana kwa mwari murashari n'umugabo wiwe ngo Imana iravuze ngo najye kubyara nawe kumbi narindi kunda haleluya
abadiakoni baba rafashe binyagatovu ati mwari mumeze gute aturaza ravangwa ninje kubyara ati none yabivuga nkumba ati ati diakoni we sinzi ukuntu bigenze barafata bashira mu modokari amateranira rimo naho irana nawe yagiye kuvuga imana neza Yesu we arimo arayivuga neza nuko baranjyana abadiakoni banjyana kwa nyirinkwaya ngeze kwa nyirinkwaya baba rambwiye ngo ngeze kuri gatandatu mukanya gato nkako guhumbya iteraniro ririmo mba ndabyaye mbyara umwana w'umuhungu haleluya izo ni imbaraga ziri mu gusenga Hayi wewe nagiye nyibona iyi mana bikomeye kwa senga imana ikavugana natwe kandi imana ikitamurura uko hari imbaraga z'amasengesho Petero ndashaka kuvugana n'umuntu waje imbere y'Imana waje gusenga umuntu uzicyamuzanye navuge ngo amen birashoboka sinakurenganya iyo tuvuze imbaraga z'amasengesho ari gutabyumvutana bikurura bitewe n'igihurimo bitewe no kutahagacira imbaraga z'amasengesho ariko abazize imbaraga bahita babyumva vuba vuba ayiwe niyo mpamvu ushaka kuvugana n'umuntu waje imbere y'Imana waje gusenga ngo amubwira ngo nta rupfu ruriho kuko Imana yumvise gusenga ariko ibyo bintu murabyumvise ababyumvise mutere cyane rata haleluya Petero ari mu nzu y'imbohe araboshye bazi ko agiye gupfa ariko abitorero stage bari gusenga bari gusenga bari gusenga Petero aboheshejwe iminyururu helestan abasirikare baramugose bazi yuko Petero agiye gupfa baramurinze ariko mba Petero uri muri iteraniro umba Margarita na Koroda na Krodina kejoro wari gupfa ntabwo ugipfuye Imana yibutse imirimo yawe Imana yumvise amasengesho yawe ababyizeye munyikirize haleluya Herode Herode hari ba Herode babigize akamenyero ko kugambanira ubwoko bw'Imana ariko uyu munsi bigiye gusobanuka ababyizeye munyikiza muvuge ngo amen munyemerere muze kuko natangiye kumva imbaraga z'Imana abantu turi kumwe muvuge ngo amen ndikumva imbaraga z'Imana zamanutse muri riteraniro ndikumva amavuta y'Imana yamanutse muri riteraniro babari uzamura ibiganza byawe umere data wa twese icyubahiro nyemerera twinjirana handi hano ndikumva imbaraga z'Imana helestai gloria stai bini fola stai abanyamwuka turi kumwe muvuge cyane ngo amen abitorero barasenga hari giye tuyihamagara abitorero barayihamagara ati mana we urabize munyemerere we hari ibintu numva yuko tugiye gushwaza mu izina rya Yesu hari izindi imbaraga zimanutse muri riteraniro zivuye ku mbaraga z'amasengesho abantu babyizeye muvuge cyane ngo amen hari igihe tujya tuvugana nayo tukayihamagara twayihamagara ikumva iyije iyigize gute shabamba bari ukavuga iyigize gute iyije kandi yaje abanyamwuka bari kuyumva nyemera uzamura ibiganza byawe Asante baba. Hiyije. Lastigola. Petitala. Komeza uzamura ibiganza byawe. Uvuga ati mana nange uyu munsi. Nkeneko. Haleluya. Hiyije. Tujya tuyumva. Lasta vore astra. Abitorero barasenga Petero aboheshejwe iminyururu azi yuko agiye gupfa abandi nabo bazi yuko agiye gupfa Herode aragambana Herode yarabigize akamenyero yishe Petero abona biremeye aroga umwana wa mbere abona biremewe mbese abona arapfuye arabuguhura burya Herode arakugambanira mu kazi ariko nagira ngo amabwire ngo Imana ije kutwaza Herode Imana ije kwigaragaza tera cyane haleluya
Herode yabigize akamenyero ko kugambanira ubwoko bw'Imana. Herode yabigize akamenyero ko kwanga ubwoko bw'Imana. Ariko Herode uyu munsi uyu mwanya ni umwanya wo kugira ngo tuzamure kwizera kuko Imana ije gukorana n'abanyetorero. Ah, lastita mugire gutya musamura ibiganza byanyu, zamura gutya uyimera icyubahiro. Icyubahiro ni icy'Imana. Ayiwe mana we, imbaraga za Herode zigiye gupfa ubusa. Imbaraga za Herode zigiye gupfa ubusa. Imbaraga za Herode zigiye gupfa ubusa. Imana ije kurengera itorero. Imana ije kurengera abantu babaye imbere ya muri mu masengesho y'iminsi 40. Ariko Imana ije kurengera. Tera cyane, haleluya. Gusenga amasengesho ni nka tinga igeza abantu ari umusozi abantu batabasha kugenda. Tinga yihageze ayi wewe irakubita igashwanyaguza pa pa abajyani bagatambuka akintwaro y'amasengesho izakugeza ababyeyi batakugejeje, izakugeza imiryango itakugejeje. Uko gusenga ni intwaro ikomeye. Amasengesho wowe imbaraga z'amasengesho zisenya ibihome. Imbaraga z'amasengesho zikuraho ibimeze nk'imisozi. Imbaraga z'amasengesho ayi wewe. Abitorero barasenga. Petero ari mu nzu y'imbohe aboheshejwe iminyururu. Hanyuma rero ngo abitorero ngo basenga bagisenga ngo bari mu cyumba. Bari he ubu muri hehe? Inastigo pirifone bari mu cyumba bari kuyihamagara. Hanyuma rero ngo amasengesho ngo aratumbagira. Amasengesho ajya atumbagira. Ndumva tugiye gusenga amasengesho afite imbaraga. Amasengesho ngo aratumbagira, ngo atumbagire, ngo agera ku Mana. Ageze ku Mana ngo bohereze marayika w'umwami Imana. Ndagira ngo uyu munsi nawe marayika w'umwami Imana kugereho. Haleluya! Marayika w'umwami Imana kugereho. Nimba ubyiza yanyikiriza cyane uvuge ngo amina. Marayika w'umwami Imana ngo baraje mu nzu ya gereza. Ngo araza ngo asanga Petero ngo yaramaze gusinzira. Ngo abasirikare ngo bamurinze we ngo bari basinziriye. Ariko iyo Mana isinziriza abasirikare bagasinzira ntimwayikomera amashyi. Iyo Mana ikwiriye gukomerwa amashyi. Nagira ngo niza kugutabara ntabwo izakangwa n'ibikugose. Niza kugutabara ntabwo izakangwa n'amagambo. Niza kugutabara vuga ngo iyo yaje iba yaje. Yo yaje iba yaje. Ayiwe ngo akihagera marayika akihagera. Abari kumva marayika mwavuze ngo amina. Ngo akihagera ngo asanga abasirikare basinziriye. Imana yacu iteye ubwoba ijya ibisinziriza bigahwera burundu. Ikabisinziriza abera bagatambuka. Ikabisinziriza abanyamasengesho bagatambuka. Ikabisinziriza icyo yavuze kuri wowe kigasohora. Abari kunyumva mwongere muvuge ngo amina. Iyo ataba Yesu tuba twarapfuye tugashira. Ayiwe ngo asanga ngo abasirikare basinziriye. Ngo arangije ngo akomanga Petero. Ngo aramukomanga. Ayiwe. Hari ijwi uyu mwanya ugiye kumva. Ijwi rivuye kuwera. Ijwi riguhumuriza rikubwira yuko utagipfuye. Ahubwo Imana ikongera igihe cyo kubaho. Haleluya! Ayiwe ngo yumve ijwi rya marayika. Aramubwira ati Petero kenyera ukwete inkweto za. Arangije ngo aramubohora. Let's tie volleyball. Amubohora amaboko. Imana hari abantu uyu munsi iri bubohore. Kubw'imbaraga z'amasengesho.
hari abantu bari barabashwe na Satani ababahesha ibyaha ariko hari abantu Imana uyu munsi iri bugakiza hari abantu Imana iri bubahore haleluya hari imbaraga zari zibagose ariko Imana iramanutse muri riteraniro ije kubohora abantu bari baboshye muri riteraniro ababyumvise mwavuze cyane ngo amina. Oh, la stigere fo ladra. Mana yacu zikurinda. Abasirikare barasinziriye. Nimunyemerere tusenga abagira gutya. Tuvuga ngo Imana irinda abayisira. Imana irinda abisiraeli. Ihori rimaso. Ndagushya amaboko Imana we Imana irinda abisiraeli. Ihori rimaso. Oh, Imana we Imana nirinda abisiraeli ihori rimaso abasirikare barasinziriye Imana igiturinda barara bacuragura Imana ikaturinda abadayimoni bahagurutse Imana irinda abayisiraeli ihori rimaso ndiragurutse uyimera icyubahiro ihori rimaso ntabwo isinzira ntabwo isinzira ntabwo isinzira ya lagi gisinzira igiturinda nijoro dusinziriye lesta lastigo bele sta lastigo lasta Imana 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 irinda abayisiraeli nyemerera wongera uzamura ibiganza uyimera icyubahiro Imana yacu ntabwo igisinzira hasta igoria benestola gaivo haramubohora amubohora n'amaguru arangije ngo marayika ngo amuje imbere ngo umucyo waka mu nzu helesti lasti mbele fola izo ni imbaraga z'amasengesho abitora barimo baragira gute barimo baragira gute barimo barayihamagara hari ibintu iri gukora twebwe twiberaye hano hari ibintu Imana iri gukora abitora bari gusenga hari ibintu Imana iri mishwanyaguza hari iminyuru iri mitera haleluya abasirikare barasinziriye abitorero barimo barasenga naho Imana kumbi hari ibyo yagiye gusinziriza Yesu we ndafashijwe Mana we ndafashijwe we helesti lastige lebori ata abasirikare ntibamenye ibyabaye ntibamenye ibyabaye ibarasinziriye marayika aramubwira ati Petero we nkurikira abasirikare barasinziriye nguzi kurinda Mana we Mana we Mana we Mana ya Yakobo Mana ya Isaka Mana we Petero tugende Marayika muri imbere ndagira ngo marayika kuje imbere abari kubyumva tera haleluya uwamba bari ukaza wamba bari ukazana umutima wawe ko hari ibintu Imana igiye gukora muri iri teraniro wamba bari ukaza iki nimuzi cyakuzanya baje gusenga nimunyemerere hari imbaraga zimanutse gutabara bera abantu tukiri kumwe mutere haleluya sana umutima wawe sana umutima wawe ayiwe baratambuka marayika amuri imbere marayika rata kujya imbere wamba bari ukabwira uwo muntu muri kumwe ngo marayika kujya imbere mbabari umubwira ngo marayika kujya imbere marayika kujya imbere wamba bari ukamubwira ngo marayika kujya imbere abasirikare barasinziriye ntibamenye ibyabaye ariko mwabasirikare ntago mwamenye ibyabaye ngira gutya ratuyimera icyubahiro yo are you well listi lasti bofa listi kandata pita alasti helasti lasta ido lasta abarasinziri marayika marayika muri imbere
mana yabisinziriro mana yabasinziriro hari abantu numva bari kubyumva neza abari kubyumva mutere haleluya pe yesu we Herode, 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 Lesti can lasti da po, nesti la sai. Herode yabigiza kamenyero. Nawo ni yamenye ibyabaye. Abitorero barimo barenyegeza. Barimo barayihamagara. Abavuga barimo baravuga. Namwe mwibereye mu cyumba. Ilisti munimo muravugana nayo. Abakora ibyo bakora barimo barabikora. Nawo kwe twaje hano kuvugana nayo. Mwavuze cyane ngo mino. Yo Petero Imana yibutse imirimo yawe akira ubuhanuzi bukubwira ngo baho samuri biganza nacyo Herode azagutwara kuko Imana ije kuvugana nawe yageze kwa Zerubabeli Lastika labini for lastai. Zerubabeli yaramaze igihe asenga. Asenga yita. Asenga yitatu. Afite ikibazo. Ariko Imana ije kutabara Zerubabeli. Yaraje aba Imana ije. Yigize gute. Yije. Izivugana n'ikibazo. Izivugana n'ikibazo. Ndagira ngo Imana ivugane n'ikibazo maze iminsi ufite. Ndagira ngo Imana ivugane n'icyo kibazo. Iraza iravuga ngo niko wa musozi we. Wiyita iki? Imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli. Imana ivugane n'ibibazo byanyu. Abanyamasengesho mwaje Imana ivugane n'ibibazo byanyu. Oh, Peter. Tasiko lasta. Wikangubu witega ubwoba na Herode. Hey, Imana yarakumvise. Birashoboka wasenza yingahe. Birashoboka Herode yandika inzandiko arazijyana hehe na hehe. Hari kumva ndikumva imirindi yo gutabarwa. Ndikumva imirindi. Ndikumva imirindi. Lasti le for lastai. Astai binifola. Masengo marayika muri imbere lestai bo busa muri biganza byanyu hejuru lestai uraje uvuga ngo mana ubwo ugenderera abandi nange nusiki hari ibintu byari binyasamiye mbona yuko bigiye kunyica hari n'ibyari bingose ariko ubwo ugenderera abandi samura samura cha Zamura no mutima wawe. Lesta Pitola Fista Benicodra. Arangije mwongere mukanure gato. Ngo bagera kurugi runini, ngo bagera kurugi rwa mbere. Ngo rwari rukize. Ariko iyo marayika kuri imbere ibintu byose biribwiriza ngo urugi rurangije ruri kingu haleluya Petero aratambuka abasirikare barasinziriye inzugi ziri kwikingura hari wewe ngo niyibasha gukinga ntihagire ukingura yakingura ntihagire ukinga twese tuyiha icyubahiro we Helestin labini fola staigoria. Mana yacu kidukingurira inzugi tugatambuka. Hayi wewe ngo baragenda. Ngo bagera kuri urugi runini rwa prota. Ngo rwagereza. Abasirikare barasinziri. Ariko Imana yacu. Mwanyemere tukayikomera amashyi menshi cyane. Petero. Baba wetu anakupenda sana. Usiogope. Mungu iko pamoja na wewe. Haha lishkwirindi likubwira ngo humura.
ngo bagere ku rugiro nene rwagereza urugiro urabimenya ravati twanze gukingura abaroko beshi bashaka gucika ari kuyiwe nasanzwe ngo urugiro urangije ruribwiriza ngo rurikingura ngo Petero aratambu haleluya abitorero barimo baragira gute bari gusenga muhaguruke dusenga Imana Petero ngo aragenda ngo agira ngo abirose mu nzozi ariko marayika w'umwami Imana yari yaje kumukura mu nzu ya gereza tugiye gusenga Imana gusenga n'uzima gusenga n'imibereho oh last idole muzamura ibiganza byanyu tugiye gusenga Danieli yarasenze Imana yumva gusenga kwe Abayuda barasenga ubwo bagombaga gupfa ubwo byari byasingwe na Hamani ariko ngo Abayuda barasenga gusenga guhindura ibintu gusenga gusenga kujya gushwaza ibirimo iby'umuriro gusenga handavugana n'abantu baje gusenga ndavugana n'abantu bazi cyabazanye kuko Imana iri muri iteraniro kandi Imana iri kumva abantu baje gusenga samura amaboko yawe tugiye gusenga ndagira ngo marayika aza kugenda imbere wabonaga byari bikomeye Imana yatabaye Petero kamukura mu nzu y'imbohe Imana yacira bishoboye Imana yatabaye Abayuda ubwo bagombaga gupfa Imana ikabarengera ibyagombaga yo lastaye ibyagombaga kubica uwo munsi nibapfa ayiwewe ndagira ngo dusenge uko mu gusenga harimo imbaraga zidasanzwe Dagushi maungami urumu jeriwa de urishu tia de ngami nagushi zehe Samuri biganda tugiye gusenga Ndagushima ngami urumu yeriwa ye urishu tia je Nagushize hejuru Samuri biganza Tugiye gusenga Komeza uzamuke Asante Baba Bubatiwe Maboko yawe Gungikire Oh
kugiye gusenga wowe niwe ubizi ariko ndagira ngo twinjire mu mwanya wa gusenga gusenga gukuraga imisozi gusenga kwambutije abayisirayeli nyanja itukura gusenga imbaraga zikomeye
Urakoze yuko ukoze birenze ibyo twabaye kandi turengera ishimwe y'amarembo yacu urebye imishya mu buzima bwacu turabyakiriye mwiza Bye.
con sé, Yesu, tu rabagamo.